twavukiye mu buzima bugoye, dukura mu buzima bugoye, amateka mama agiye atubwira yaduciramo muri make akayatubwira, gusa icyo atubwira cyo atubwira ko twavutse bigoye, tunakura bigoye, icyo nicyo tuzi. Natwe twakurura dutangiye kumenya ubwenge, twareba kuko tukabona twari turi mu buzima bugoye kandi cyane. Dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora, yobora intambwe zanjye ngume mu mucyo wawe, mama vuta mwitabaza mwami wanjye murinaka, ubwo uzaza uzambonere kure, mwami wanjye tuzajyane. Mama vuta mwitabaza mwami wanjye murinaka, ubwo uzaza uzambonere kure, mwami wanjye tuzajyane. Abakunzi b'Ijambo TV turabasuhuza kandi twizera yuko mukomeje kunyurwa n'ibiganiro tubagezaho ahangaha ku Ijambo TV. Muri kamera murabona turi kumwe n'abana bakiri batoya, icyo twababwira cyo nuko aba bana bavukiye umunsi umwe isaha imwe, byinshi barabitwibwirira. Icyo tugusaba wikana kuri subscribe kugira ngo ubane natwe muri kiganiro. Mutangira musuhuza abadukurikiye muri aka kanya, nababwira n'amazina yanyu. Muraho neza, banje kubasuhuza muri iyi saha, muri uyu mwanya. Njya amazina yanjye nitwa Eugenie, nyina w'umuntu. Muraho neza, banje kubasuhuza muri uyu mwanya, muri ano masaha. Abakunzi bacu mudukurikiye muteze amatwi, turabasuhuje. Mbere yuko tubanza gutangira ikiganiro cyacu, reka mbanze mbibwire tuganire tunaziranye. Amazina yanjye nitwa Dufatanye Esther. Gakuru na gatoya. Gakuru ni nega, gatoya ni wowe? Njyewe Gakuru. Niwe Gakuru? Njyewe gatoya. Ako sereka mbabaze, nambere uko twinjira mu kiganiro. Iyo bababwiye iyo story ukuntu mwavutse umunsi umwe isaha imwe, sinzi umunota bendera atandukanye, ko muri impanga tubivuge gutyo, mubyakira mute? Turishima cyane, byongera n'abantu benshi batubwira ko dusa, batazi kudutandukanya, ariko twebwe badushimije ko twavukiye rimwe kandi turi impanga, byongera turi n'igitsina kimwe. Yego. Ku buzima busanzwe se mubayeho mute? Ku buzima busanzwe mbere tubayeho mu buzima bugoye, twavukiye mu buzima bugoye, dukura mu buzima bugoye, amateka mama agiye atubwira yaduciramo muri make akayatubwira, gusa icyo atubwira cyo atubwira ko twavutse bigoye, tunakura bigoye, icyo nicyo tuzi. Natwe twakurura dutangiye kumenya ubwenge, twareba kuko tukabona twari turi mu buzima bugoye kandi cyane. Yego. Icyo twakubwira wowe dukurikiye muri aka kanya nuko aba bana b'abakobwa b'imyaka 20 bavukiye umunsi umwe itariki imwe, nuko basanzwe bafite n'impano yo guhanga. Ndabeshya? Oya, ntago beshya. Yego. Ibihangano byanyu bishingiye kuki? Bishingiye kuri gospel. Yego. Ubivuze gospel, Ndimo z'Imana. Yego. Zo kuramya cyangwa guhimbaza Imana? Guhimbaza. Yego. Esther, muba mwisanzire mu mpano yo kuririmba? Buriya icyo uzaba cyo kiragutegereza, ntabwo ari ugitegereza. Mu by'ukuri ntabwo twavutse tuzi neza ko tuzaba abo bahanzi, cyane ntabwo twari tuzi ko isaha n'isaha twaba tugeze ahangaha, ariko buriya Imana hari impamvu yari yarabikoze, nyine yari bidufiteho umugambi. Natwe nuko twisanze rero, dusanga twese dufite impano yo kuririmba. Akenshi tubona impanga zivuka ari umukobwa n'umuhungu, ariko twebwe twisanze ari abakobwa babiri cyangwa se rimwe na rimwe bakavuka ari abakobwa, ariko mu by'ukuri ntibakuriye rimwe, umwe agahita yitaba Imana akigendera. Ibyo tumenyereye na n'iyi saha cyangwa kugeza n'uyu munsi, impanga nyinshi twagiye tubona tumenya
zarakuraga izo zavukaga tuzireba, zaravukaga tukumva ngo umwe yitabye Imana yagiye hasigaye umwe, ariko twebwe tubonaho no gushima Imana yaraturinze kugeza na n'isa iracyaturinze. Si uko dukora ibyiza cyadukiranuka, ariko buriya hari impamvu. Turacyariho turahumeka. Mwisanga gutya no mu muziki rero, twinjira mu muziki, ndabizi ko mufite izanyu zihariye, ariko ndajya mu manze mudusangize ho gatoya kuza abandi mushobora gusubiramo. Dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora, yobora intambwe zanjye gume mu mucyo wawe, mama vuta mwitabaza mwami wanjye murinaka, ubwo uzaza uzambonere kure, mwami wanjye tuzajyane, mama vuta mwitabaza mwami wanjye murinaka, ubwo uzaza uzambonere kure, mwami wanjye tuzajyane. Aya majwi ndayitikira. Ubwo iyo ndirimbo ni yande mwasubiyemo? Iyi ndirimbo twasubiyemo twanakunze cyane, twakunze n'abahanzi bayo cyane ndetse cyane, kizana iyi saha ni ya James and Daniel. James na Daniel. Kise mwumvishe bagimo kurusha izabandi bose bari mu ndimo za gospel ni benshi, kuki ari ngiyi mwumvishe bakumanze ku mutima? Yewe indimo ndayikunda cyane, nikimara kuyumva n'indi munahereho bwa mbere niga numva nyine kuri iri jwi njyana, iri jwi rya kabiri ndirimbye. Indirimbo niyo nakunze cyane, ndetse n'abaje musina Daniel ndabakunda, batsema ati izamfasha umunsi umwe tuzahure mbabone guki mbona nkubone, mba numva mbakunda cyane, baririmba neza, je bambira barora modo. Yego, nkuko twatangiye tubivuga ko muri impanga, nkuko yumaze nk'iminsi 3 utavuganye na twini wawe, bimeze bite? Kaduheri kuri murakoze. Icyo kibazo usibye ntawe nyine w'umunyamakuru, ntabwo ari wenyine ukimbajije, abantu benshi no mu buzima busanzwe abantu duhura barakimbaza. Ntabwo iminsi 3 mu by'ukuri yanashoboka, reka niyo na telefone mfite cyangwa nta muriro cyangwa nta mayinite naki, ntira umuntu akamayinite nkamuhamagara cyangwa we akamamagara, ntabwo sinzi ukuntu mba meze, nabo bwama ahita mama akambaza ati se ko wanyanze muvandi bimeze bite, nawe aba yumva ari n'amahoro afite. Ego nibyo, kuko niyo narwaye akenshi yakumva ngo nawe ararwaye, sinzi impamvu, niba umwe uko atekereje niba ari ko ndatekereza, gusa sinzi ukuntu wenda Imana yabigenje, ko namubwira ati ndi gukora iki, namubwira ati nicyo ngiye gukora. Yego turakumburana cyane pe. Yumvikane ko mugeze amahirwe mukaba hamwe mu buzima bumwe, mukaryama hamwe, ahanini mwajya mukora n'ibintu bimwe. Yego byadushimisha, n'ubundi urumva mu kurepita cyangwa mu yandi mashuri twari tujyamo ntabwo yajya bitugora, wenda najyana ngo ati sugeze ko ati gutega byangoye, ariko ubu ngubu tubashije kuba turi hamwe byatunyura, byakora tunakora ibintu vuba vuba tukajyana tuzi ngo twese turi kumwe, aho kunko dutandukanye tubikubiri biratubangamira. Yego birabigoye. Urumva niba wo utuye hakurya hariya Ijari mu karere ka Gasabo, undi akaba abarizwa i Nyamirambo, ni ibintu bitoroshye guhura, biba bigoye kandi mwese mamushakisha ubuzima. Ndabizi mufite namwe indirimbo zanyu mwihariyemo, mufite nk'indirimbo zingahe mwihariyemo? Dufite nk'indirimbo 3. Yego ni 3. iya mbere yitwa Narayibonye, ya kabiri ikitwa Iratwiyereka, iya gatatu ikitwa N'Umunyamuwe. Muri zo zanyu 3, iyo mwiteguye aka kanya kwa mwasangiza abadukurikiye muri aka kanya hanga ku Ijambo TV, ni iyihe? Iyo ngiyo yitwa Iratwiyereka. Yego naritegereje.
naritegereje yego cyangwa yagewe urumva nyumva buri nyine wese. nayitegereje niyo yitwa iratwiyereka yego iy'agasura ahubwo ni iyi niyo Ni ngiyo iratwiyereka umunyamuwe. Eh? Ni umunyamuwe. umunyampu umunyampungu Umunyamuwe. ese y'agasura se Naritegereje. naritegereje naritegereje ari nayo izamo agasura ngo agasura dufite ni ukubera Yesu twumva ariyo ya mbere twabasha gukora tukayisohora ngo kubera aka gasura mfite ni ukubera Yesu Yesu. ubuzima ndimo ni ukubera Yesu yego hamwe n'iyo ndirimbo yanyu y'agasura tugiye gusangiza abadukurikiye muri akaya muriteguye twagiye naritegereje Yesu ibyo nkorera naritegereje Yesu ibyo nkorera nsanga ari iby'agaciro ndabyemeza nsanga ari iby'agaciro ndabihamya naritegereje Yesu ibyo nkorera naritegereje Yesu ibyo nkorera nsanga ari iby'agaciro ndabyemeza nsanga ari iby'agaciro ndabihamya n'umunyamuwe Yesu uwo mwami najyahemuka n'umunyamuwe Yesu uwo mwami aradufasha icyo yagambiriye gukora aragikora icyo yagambiriye gukora aragikora n'umunyamuwe Yesu uwo mwami najyahemuka n'umunyamuwe Yesu n'ukuri aradufasha icyo yagambiriye gukora aragikora icyo yagambiriye gukora aragikora aragikora gurupe ya babiri bavukiye umunsi umwe ego ubu se wabashyiraho uwa gatatu mwamwemera twamwemera Ntabwo twamwemera byaba bigoye kuza afite umutima nk'uwacu. ura kuvuga undi muntu basaba guhuza bisaba kuba wenda twahuje ariko nabwumva ntabwo byapfa gushoboka murumva muzahatana mwe uwa babiri babiri fatana rugi tuzahatana kubera ko tuje dufite icyo ntabwo tumeze nk'abandi umva hari abantu bamara kwamamara babyita ngo ni ukugafata bamara kugafata mu by'ukuri bagahita bibagirwa ababazamuye cyangwa bakibagirwa aho bavuye bakibagirwa aho batangiranye ariko twebwe ntabwo ari uko tumeze tuje dufite murare tuje dufite icyo tugomba gukora kandi icyo tugomba kugeraho nta gucika intege rero nta bunyanda mu kazi tugomba gukora kuko nibyo turacyari bato ntabwo turasaza kandi n'Imana yakomeza ikadutuza ubuzima tukabaho ikanatugeza kure kandi koko tuzi neza ko kure tuzahagera yego Eugenie iyi ndirimbo murangije ni yanyu bwite ntimuranayishyira hanze nk'amagambo arimo wumva abafasha cyangwa se mushobora kubwira n'abandi yabafasha mu isanamitima cyangwa se kwegereza Imana ni nk'ayahe amagambo yitwa ibuka aho yagukuye ibuka aho yagukuye ubabaye inshuti zaragusize ubabaye n'aka gasura ni ukubera Yesu ubwo mu byo wakora byose mu byo watekereza byose banza wibuke aho yagukuye muri cya gihe cyari gikomeye aho byari bigoye udafite ibyo kurya udafite icyo kwambara n'abana ufite ikaguha urubyaro wirirwa usenga ujya hirya no hino ariko Imana irakwibuka nawe ibuka yego uretse bagomba kwibuka aho yagukuye nibyo koko uretse bagomba kwibuka ese Esther abakunzi banyu hari byinshi babifuza ko mwabagezaho byiza kandi bijyanye n'uyu murongo murimo ni iki mubateganyiriza vuba ngaha abakunzi bacu icyo mu by'ukuri twabizeza icyo twabateganyiriza ni ukugumya tukabagezaho ibihangano byacu nta gucika intege twebwe tubona tumaze kuzamuka mu by'ukuri nyamukuru icyifuzo njye mfite nyamukuru uyu mwaka wajya kurangira indirimbo yacu ya mbere yagiye hanze ikimara kugera hanze ntabwo mu by'ukuri twebwe twacika intege twagumya tugakora tugahatana nta gucika intege nta gusubira inyuma twirengagiza turabizi natwe tuzahura n'abantu baduca intege tuzahura n'amajwi aduca intege ariko byose tuzabyirengagiza bakunzi bacu turabizeza ko tuzigera tubatengwa tuzajya dusubira inyuma tuzakomeza tukabana namwe
isaha n'isaha. Yego. dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu wo ukurikiye Ijambo TV muri aka kanya. Aba n'abana batoya urabona bafite impano, intego yabo ni uko bazamura zino mpano bafite. Inkunga yawe n'ubundi ntayiba ntoya, haba ari ukubafata ukajya muri studio, haba ari ukubagira inama, n'icyo gitekerezo utanze aho hazagena ibitekerezo turabizi neza ko nacyo kiza cyubaka kandi kibafasha kugira icyo bakora. Nicyo tugusaba mbere na mbere nyuma kubona kino kiganiro. Eugenie, nawe uriteguye yuko umwaka mwaba mwagize icyo mukora, hagize igihinduka haba mu mufuka cyangwa se mu bitekerezo cyangwa se n'izindi support zaboneka? Yego nditeguye, ndi tayari ko uyu mwaka twaba twasohoye indirimbo yacu. Gutamutse tubanye ubushobozi turabyiteguye kandi biturimo, nta gucika intege. Yego. Dusoza ikiganiro cyacu, indi gatoya freestyle kuki ku yindi yanyu iz'abandi gabari iz'abandi ku yindi yanyu mushobora gukumbuza abadukurikiye, munabizeza yuko nayo support niboneka izajya hanze. Indirimbo yindi twabakumbuza ni indi yitwa Iratwiyereka. Mana iratwiyereka mu buryo tutazi, ku manywa na nijoro, ikaturinda ababisha. Iratwiyereka isaha n'isaha. Impamvu twahisemo kuyikora iyo ndirimbo, yaratwiyeretse na n'isaha iratwiyereka mu buryo twe tutatekerezaga, abana b'abantu batatekerezaga, ariko twebwe yaratwiyeretse turabibona kuzana n'isaha. Chorus dusoza ikiganiro. Agakorasi gatoya. Sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe. Sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe. Ngutuye indirimbo uyakire ikuyemo amashimwe yanjye yose. Ngutuye indirimbo uyakire ikuyemo amashimwe yanjye yose. Ngutuye indirimbo uyakire ikuyemo amashimwe yanjye yose. Sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe. Ngutuye indirimbo uyakire ikuyemo amashimwe yanjye yose. Ngutuye indirimbo uyakire ikuyemo amashimwe yanjye yose. Wowe wabanye natwe muri iki kiganiro, reka tugushimire kandi inkunga yawe kuri aba bana bakiri bato bakizamuka mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana barayitegereje, turayitegereje. Nimero zacu ni 0785558200. Ukeneye abano bana rwose ntago kaye nko kuzimya boje, nzakugezaho, nzaguza nabo ubashyigikire, tubashyigikire kandi izi mpano zizamuke. Ariko tunagusaba gukana kuri subscribe, like ndetse na comment kugira ngo ibi bitekerezo nyuma yo gukurikira kino kiganiro tubone yuko koko uri kumwe natwe 5 kuri 5.